Imana igiye kwambura umurozi ijambo ku buzima bwawe, igiye kwambura abakuvuga nabi ijambo. Ndabona Imana igiye kwambura ijambo wakwimye ijambo. Imana igiye gusohoza icyo yavuganye nawe. Imana igiye kugutabara ku mugaragaro. Imana igiye kugutabara bagihari. Imana igutabara abarozi bagihari, igutabara abapfumu bagihari, igutabare mukasa gihari. Tera haleluya, haleluya makata nabo. Imana ibikore bagihari, abavuga kutazatabagwa bagihari. Imana ibikora abapfumu bagihari, abaguhekenyera amenyo bagihari. Igihe kirageze Imana yawe ikagaragara ku mugaragaro. Bwira uwo muntu muri Kongo, Imana yawe igaragare, Imana yawe igaragare. Abarozi babona Imana usenga. Igihe kirageze Imana ikava mu rwihisho, Imana usenga igahagararana nawe. Muri izo ntambara urimo urareba, muri ayo marira urarurira, Uwiteka aramanutse muri iri teraniro. Hari ibintu agiye gusohoza. Ntabwo ari wowe wasinyiye amarira, ntabwo ari wowe wasinyiye gukora bikanga. Nta sezerano ufitanye n'ubukene. Uyu munsi Imana igukureho umudayimoni w'ubukene. Vuga ngo umudayimoni w'ubukene Imana imunkureho. Dayimoni y'ubukene ave mu rugo rwawe, ave mu bana bawe, ave mu kazi kawe. Dayimoni y'ubukene aveho. Ndagutangariza ko iyo sura ufite ntabwo ariyo wakabaye ufite. Bwira uwo muntu muri Kongo, nubwo nirabura Imana impaye amafaranga wabona ko naba inzobe nanjye. Imana iguhaye amafaranga, abantu nibwo bamenye isura yawe ya nyayo. Arimvuza ngo Imana iguhe ku mafaranga, ariko wabwiye uwo muntu muri Kongo nawe Imana iguhe ku mafaranga. Yesu arayafite. Mana we, Imana igukureho umwuka w'ubukene, umwuka wo gupfundikanya Imana igukureho, mwuka utagira ishusho Imana igukureho. Imana iguhereza ubuzima bufatika, Imana iguhereza icyerekezo, Imana iguhanagura amarira, gukora nutera imbere Imana ibigukureho. Uyu mugoroba ibyawe aho biherereye bigusange nawe. Tugiye guhamagara Imana aho ibyawe biherereye bize. Kandi reka mabwire, Imana igutabare itebutse. Kubera ko itinze yazasanga warasebanyije. Ngira uwo muntu muri Kongo nawe Imana igutabare itebutse ejo utazasebanya. Nukuri niko bimeze. Imana igutabare itebutse ejo utazanduranya. Ariko Mana we, ariko Mana we, twararwaye uradukiza. Mana we, tubuze ibyo kurya waratugaburiye. Mu butayu waduhaye amazi, ntitwigeze tubura ibyo kwambara. Ariko Mana we, waraturengeye. Hariya wanyuze Imana yari iri kugutegura kuzavamo intwari. Muri ibyo bibazo Imana yari iri kugutegura ngo uzabe champion. Imana yari irimo kugutegura ngo uzabe umugabo udasanzwe, abantu bamenye Imana yawe. Aho ngaho wanyuze hariya abantu batareba, hari Imana yagukarangiye abantu batareba. Imana yari iri kugutegura ngo uzabe mu champion. Mubwire ngo Imana yari irimo kugucura ngo uzave mu muntu udasanzwe. Uyu mwana ninde? Uyu mwana bamwita Dawidi. Dawidi akaheba umuhungu wa Yesayi, aramubwira ngo mwana wanjye, kanguhereze intama ujye mu ishamba. Bamujugunya mu ishamba, ukuboko kw'Imana kugendana nawe. Mbwira uwo muntu muri Kongo, aho abantu bakujugunye mu maboko y'Imana, humura. Hari igihe abantu bakureka bakavuga ngo azaseba, nitwe
twari tumugize. Kumbe kukurekura kwabo ni amahirwe yo kugira ngo Imana ibone kwikugirira neza. Abantu bose bakujugunye nibakureke, Imana imanuke ibone kwikugirira neza. Iki nicyo gihe Imana igiye kugaragarana nawe. Dawidi ngo aragenda ajya mu ishyamba agendana n'intama. Ngo Dawidi yagera mu ishyamba akavugana n'Imana. Bireba uwo muntu mu maso umubwire ngo waje kuvuganira n'Imana aho batareba, nigutabara izagutabarira aho bareba, bamenye Imana wasenze uyu munsi. Uyisengera aho batareba ikagutabarira aho bareba. Uvuganira n'Imana mu butayu ikagutabarira muri karitsiye. Uvuganira n'Imana mu buvumo ikagutabarira mu mujyi. Isezerano ry'Imana uko byagenda uko ariko kose Imana izarishakira inzira. Dawidi yinjira mu ishyamba agendana n'umugambi w'Imana. Hano nkunda kuvuga ijambo rivuga ngo igikapu umwanza guhekesha kiba gipfunyitse mu mugambi w'Imana. Aho abantu bakubwira ngo uzapfuhagwe, Imana ibiri kuvuga ngo n'ubundi bari baragutindije nibakumpereze mbereke ko ndi Imana. Horekata yaboshetes. Dawidi ari mu ishyamba ngo akavugana n'Imana. Imana iramanuka ibwira Dawidi ngo mvugane nawe. Bariya bashabana ba Aminadabu nubwo bitoje ibya gisirikari bakiga amashuri ahenze, n'Uwiteka nakuzanye hano kugira ngo ngutoreze kw'intare n'idubu. Igihe cyose Imana izagukoresha hakomeye ikunyuza mu bikomere. Mbwira umuntu muri ko ngo igihe cyose Imana izakugira uw'agaciro ikunyuza mu bikurusha imbaraga kugira ngo ushire ubwoba, kubera kuzica Goliyati turi imbere. Igihe cyose uzica Goliyati wananiye abandi, Imana ikunyuza ahantu habi, muri ubwo buzima ubayemo bushaririye, muri ayo madeni, muri uko kugusohora mu nzu, Imana irimo kugutegura kugira ngo nikugirira neza uzibuka aho wanyuze. Reba uwo muntu mu maso umubwire ngo uko biri uyu munsi biraruta cyane. Uko biri uyu munsi, cyagiye ntiwari uzi gukenyera igitenge none usigaye uhinduranya. Cyagiye ntiwari ujye kujya muri salo none usigaye ubishobora. Uko biri uyu munsi biraruta cyane. Dawidi Imana imutoreza mu ishyamba ngo haze intare n'idubu. Abandi bana bari kwitoreza ku isasu, Dawidi Imana imutoreza ku ntare n'idubu. Pamva Imana yabikoze yari irimo kumutegura kugira ngo nabonana na Goliyati azabone Goliyati yoroshe, kubera ko yishe intare n'idubu. Ibyo uri kunyuramo Imana irimo kugutegura kugira ngo nuhura n'ibindi uzibuke ibyo wanyuzemo ko byari birusha imbaraga ibyo uri kunyuramo uyu munsi. Dawidi ngo intare iraza ngo arayishwanyaguza n'idubu. Ndashaka kwihuta tugasenga. Igitondo kimwe ngo Imana yitegereza mu muryango wo kwa Yesayi, iravuga ngo ndashaka kwimikamo umwami kubera ko Sawuli amaze kugoma. Ndakwibutsa wowe uri hano, igihe cyose Imana iguhaye umugisha iguhereza umugisha inyaza abandi. Ndasubiramo, igihe Imana ikwicaje mu kazi, jya umenya ko hari wari wicaye muri iyo ntebe Imana ihagurukije kugira ngo wicare. Dawidi Imana imutoreza ku ntare n'idubu. Ngo afate icupa ririmo amavuta ngo ajye kuricunshumura, ngo amavuta ya Dawidi yanga kumeneka. Bwira uwo muntu muri kumwe ngo umugisha wawe ntabwo uzayobora kuza. Umugisha wawe ntabwo ushobora kuwuyobya. Abantu batinze amahirwe yawe ariko ntibatinze umugisha w'Imana. Abantu bakugwanya kubera ko bazi icyo uzabaca, ariko niba hari ikintu Imana irinda ijambo yavuze ikarinda n'uwo yaribwiye. Amavuta ya Dawidi yanze kumeneka, Samweli aravuga ngo menza navangiwe. Aravuga ngo nta wundi mwana uhari. Baravuga ngo hari akandi kana kamwe kari mu ishyamba. Aravuga ngo ako ngako n'iki Imana yavuze ngomba kumenaho amavuta.
aravuga ngo nimwirukanke nonaha mujye kumunzanira. Batuma bamwe muri ba bana bati nimugende, basanga ka Dawidi kari mu ishamba karimo karasenga. Haramubwira ngo yewe Dawidi we uzi byabaye. Dawidi aramubwira ngo wikwiriga ubimbwira ndabizi. Yari yavuganye n'Imana. Iyo dusenga tumenya imigambi abandi batamenya. Mbwira uwo muntu muri ko ngo aha waje gusenga ugiye guhishurirwa byinshi utaruzi. Iyo dusenga tujya tumenya ibyo abandi batamenya. Umuroza koherereza ihemba ari Tanzania tukarifata twibereye hano mu masengesho. Muroza mu muturanyi akavuga ngo uzapfa udahetse tukabizitura twibereye hano tukavuga ngo uzabyara unyuzemo n'impanga. Iyo turimo turasenga tujya tuvuguruza imigambi yose y'injuru. Mbwira uwo muntu muri Kongo bana n'Imana ntizaguteza abantu. Gerageza ubane n'Imana ntitazaguteza abantu. Mwirimbye yaravuze ngo abiringira abantu barabahemukira, ngo babahanga amaso bakabakoza isoni, ngo ariko Uwiteka ntabwo ajya akoza isoni. Dawidi, reka nihute dusenge. Mbwira uwo muntu muri Kongo finale byarangiye Goliyati apfuye. Anyuma mbwira uwo muntu muri Kongo mbese nawe ufite Goliyati uguteye ubwoba? Goliyati uguteye ubwoba uyu mugoroba ararangira niko bimeze. Goliyati widenera kuva imbere. Goliyati ereza uwo muntu ikiganza ubwire ngo Goliyati wawe uyu munsi arapfa. Uwo Goliyati uguteye ubwoba, uwo Goliyati ori ababashatara bose. Hari Goliyati ugiye gupfa uyu mugoroba. Nibande bizeye ko Goliyati ari bwapfe? Imana ibahereza umugisha. Goliyati wawe uyu mugoroba agiye gupfa. Sinzi Goliyati ufite ariko agomba gupfa.